Reka anongere mbifuriza ibihe byiza, nizere ko mumeze neza mwe mwese mudukurikirana umunsi ku munsi, twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Hanyuma rero inkuru ituzanye muri studio y'aka kanya ni inkuru isohotse mu kanya gatoya, inkuru ivuga ko uwitwa Youssef Rharb, uyu nguyu rwose agiye kugaruka muri ekipe ya Rayon Sport. Murabyibuka neza mu minsi yashize uyu mukinnyi nibwo yatandukanye n'ekipe ya Rayon Sport mu buryo budahwitse. Abenshi bavuga bati ntabwo busobanutse, bavuga bati: "Jean Fidele, ni gute urekura rutahizamu gikura nkota nk'uyu nguyu? Ni gute urekura rutahizamu nk'uyu nguyu wubatse izina cyangwa se udufashije cyane cyane mu bijyanye no kwitwara neza?" Bakavuga bati rero Jean Fidele yakoze ikosa rikomeye ryo kuba yarekura uyu rutahizamu. Ubwo rero Youssef Rharb kabisa, amakuru ahari ni uko agiye kugaruka, kandi akaba agiye kugaruka muri ekipe ya Rayon Sport, ngo bari kumwe n'undi Mwarabu bari kumwe bazakinana hamwe n'andi makuru. Rero mu kanya gatoya ndaje tuyagarukeho. Reka twongere tubifurize ibihe byiza mwe mwese mukomeza kudukurikirana umunsi ku munsi. Reka twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Reka twizere ko mwe mwese mudukurikirana muri hirya no hino ku isi mukomeje kugenda munyurwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho buri munsi, buri munsi, buri munsi, aho tugenda tubagezaho amakuru atandukanye ajyanye n'imikino, birumvikana abagezweho muri aya amasaha. Ni ikiganiro maze kumenyera ko akenshi mba ntari inge nyine. Uyu munsi ndi kumwe na mugenzi wanjye bamwita Alexandre. Bimeze bite, kapo? Turashima Imana, turashima Imana ko na iminsi igenda yicuma, uko bigenda gutya. Bimeze neza? Cyane cyane. Imvura nabonye muri Kigali itameze, itoroshye habe na gatoya. Imera uko ubishaka kose, ni uko nabonye mu ntara aho, ariko nabo batangiye kuyibona. Ariko ni ikibazo. Ejo bundi nagezeyo nsanga batangiye kuyibona mu cyumweru cyo ndumva gishize, nabo bayibonamo gake gake gutyo. Ikibazo gihari i Kigali, imvura irimo iragwa, ariko mu ntara ugasanga hari ahantu imvura yabuze kandi bayikeneye. Oya, twese tuba tuyikeneye buriya, ntitukavuge ngo mu ntara nibo bayikeneye. Hano si Kigali murahinga? Iri vumbi urabona ritakwica urebye nabi. Ntabwo ko ibintu ugura byose n'ibitoki n'ibirayi byose biba byaturutse iriya hepfo. Niho bituruka, ariko natwe tuba tugakeneye gake, ntiwavuga ngo ntitugakeneye. Tugomba kureba aho bikenewe cyane ni hehe. Igifu cyubahwe kabisa. Ya, bamaze kubyumva rero, ni twe tugiye kubagezaho amakuru y'imikino agezeho muri aya masaha. Ni amakuru turi buze guhera muri ekipe ya Rayon Sport. Birumvikana ekipe ya Rayon Sport itari kwitwara neza. Uraza kumenya ikibabe cyamaze guturika, hamaze kumenyekana byinshi bitandukanye biri gutuma ekipe ya Rayon Sport igenda yitwara ukuntu yanakwitwara neza ugasanga bisa n'ibyagoranye. Byose byamaze kujya hanze. Witwa Paul Muvunyi yahoze ayobora ekipe ya Rayon Sport, uyu nguyu ushobora kumubona muri ekipe ya Rayon Sport agarutse afite izina rikomeye cyane muri komite. Uraza kumenya ngo ese ibi byo byaturutse ekipe ya APR Football Club na Adil Elad Muhammad, ibiri kubavugwaho ni agahomamunwa. Ese bimeze bite? Adil yaba yarageze muri FIFA? Ese operasiyo yose imeze ite? Adil amaze gutereka hanze ukuri kw'ibyabaye n'andi makuru atandukanye. Birumvikana turaza kugerageza kuyazenguruka. Ngira ngo Alexandre tubaze no guhereza abantu umwanya baduhereze ibitekerezo byabo, birumvikana. Byo birakenewe cyane, kuko ndabona uyu munsi turaza kugira ikiganiro kinini, ko uyu munsi dufite byinshi byo kuvuga, ko habaye ejo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi turaza gukenera abantu baduha ibitekerezo, turaza kwakira amatelefone. Turaza kwakira amatelefone kabisa, hanyuma tugende twanariza muri rusange. Ubwo rero reka tubanze twamamazeho gatoya, hanyuma duhite dutangira n'ikiganiro cyacu, birumvikana kubera ko umwanya dufite wo usa n'aho ari muto. Reka nkwibutse ko ukeneye interinete yihuta, nyabuneka gerageza ukoreshe Mango 4G. Mango 4G, ibintu byose bigende neza cyane, hanyuma ukomeze enjoying na internet iri unlimited kandi izagufasha kugenda wijyana n'isi igezweho, birumvikana. Niba ukeneye kwiga indimi utahora mu rurimi rumwe, wagana Actions and Languages Driving School. Ngaba bazagufasha kabisa kugenda umenya indimi zirimo Igifaransa, Igishinwa, Icyongereza ndetse n'Ikidage. Ubwo rero bagane bagufashe, bagufasha mu buryo nawe wifuza. Minerval ni make cyane, wagira ngo ni nk'ubuntu, ni nk'ubuntu bro, nahoze mbona nawe ibintu by'indimi byaragucitse. Indimi zo ni ngombwa kuzimenya. Aho Ubwo nyarukirayo waba rero. uvuga ururimi nk'urw'ihene, ubwo urumva ibyo bintu bizavamo? Nyarukirayo, nyarukirayo. Ururimi rwo ni ingenzi muri iyi si tugezemo, ntumenye aho ejo uzabyuka wisanze. Nyarukirayo rero awe bagufashe kumenya nk'Igishinwa kabisa. Aya, ni ukugenda uvuga, utari ukuvuga ngo Trump. Kabisa kabisa kabisa. Ubwo rero nahoze mbona abafana b'ikipe ya Rayon Sports bibaza impamvu ikipe ya Rayon Sports yatsinzwe n'ikipe n'ibindi biri kugenda biyivugwamo kugeza ubu. Rero Alexandre, ku munsi w'ejo ikipe ya Rayon Sports ntabwo yitwaye neza, ariko amakuru mfite ngo ni uko hariya hari impamvu nyinshi zigera nko muri eshatu zatumye ikipe itsindwa. Iya mbere, ekipe ya Rayon Sports ngo yagiye hanyuma igihe yakoreye imyitozo byonyine, ngo ni igihe ekipe ubundi ugiye kubara amasaha ngo yakoze imyitozo n'amasaha yakiniyeho umupira, bisa naho ngo bihabanye cyane, ku buryo bavuga ko yagiye gukina match isa n'iyananiwe. Bakavuga bati ekipe ya Rayon Sports yagiye gukina match isa n'iyananiwe, ariko abantu bakibaza ekipe nka Rayon Sports byatewe n'iki? Ejo twagiye tuvugana n'abafana benshi b'ikipe ya Rayon Sports, ariko abenshi numvaga bavuga yego niyo mpamvu irimo yo kuba abakinnyi ngo babe bananiwe, ntabwo bigize bahagera kare ngo bitegure match neza nk'uko ubundi bisanzwe bigenda. Ariko numvishe bavuga ko hari ikibazo ngo buriya ngo umutoza numvishe batamwishimiye cyane. Numvishe bavuga ko umutoza rwose adashoboye. Sinzi neza uriya mutoza nimba nawe hari ibibazo afite, nawe ni ukongera bakamwigaho cyane, ko numvishe abafana bavuga ati Rayon nta mutoza ifite rwose. Ariko se muravuga ngo Rayon Sports nta mutoza ifite? Oya, ntitukarebe ikipe ngo tuzitiranye. Gute se? Sibyo? Aya ni amakipe. Uko ngo zagize. Aya ni amakipe afite amazina byose: Kiyovu Sport, Rayon Sport, APR Football Buri wese yireba Club, ukwe. Kiyovu, Buri wese AS yireba ukwe. Kigali, Polisi, urumva? Nahoze mbona hari akantu kahoze gacicikana kandi kanditswe n'umuntu usanzwe n'ubundi ari umunyamakuru ukomeye yitwa Nsengiyumva Sidik, ni umunyamakuru wa BNB FM, tunamushimira cyane mugenzi wacu rwose ugenda uduhereza updates. Ejo ni umufana ukomeye cyane buriya wa Kiyovu Sport uyu nguyu. Yaranditse ati "Breaking news", ati perezida wa Kiyovu abwiye umutoza ngo mu gitondo aze ahabwe ibaruwa imwirukana. Muri Rayon Sports noneho umutoza agashobora kuba ngo araza kuguhambirizwa da, ngo ntabwo ari kwizerwa neza uburyo ari kwitwara. Ibyo byo ntabwo wahita ubiconfirma nyine, ibyo ni amagambo y'abantu. Oya, Gasogi ko Niko. yagutsinda Gasogi, buriya ni ikipe ikunda kuza ikaza igatungurana. Kare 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 kare. Ntabwo ari ibintu bigize. Niko. Njye ni ibintu njye nsanzwe Siko. menyereye rwose. Uzi ko Sibyo? Gasogi iri mu cyiciro cya kangahe buriya mu makipe yo mu cyiciro cya mbere? Kwa kundi nyine umuntu agenda agakadira ama ekipe, Oya, wayashyira Gasogi mu cya kangahe? Gasogi ariko igira mu mwanya igifata. Ukeka ko uyifata nk'aho ari ifu buri wese agenda agafatira uko yiboneye? Gasogi ni ikipe ikomeye buriya, nubwo tuyigira tuyisuzugura. Niko. Haze mbona rwose abantu kuri social media basaze. Kuko ntabwo basoza shampiyona yose bari undefeated, ibyo ntibishoboka. Unbeaten, ibyo ntibishoboka. Hari ikipe zimwe zigomba kuza zikabakora mu matwi. Atari Gasogi ariko. Ejo bundi uzajya kubona Sunrise cyangwa Rwamagana ziri ku myanya y'inyuma zize Nicyo kibazo nyine nacyo bavuga ati Ibyo uyu mutoza arashoboye, nicyo kibazo nyine, kuko ikipe nk'iri gutsinde. Ntabwo wasoza Ikibazo shampiyona gikomeye yose cyane. uriya ni beaten. Kiyovu Sport nayibonye mu kibuga ndibaza. Ahubwo shampiyona yo mu ikipe. Rwanda turayibona iri kujya he buriya? Niko. Sibyo? Hati ikipe imeze ite? Nahoze mbona kuri social media abantu basize baravuga ati udafana Musanze iby'umupira pe. Yitwa umwe, ni iminsi tugenda tunyura amazi, yitwa umwe umwene gitori. Mwene gitori amaye amazina aranga, ati utazi wa Rutabura arabyuka aha. Mwakabyara, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Bigaragara ko ejo Rayon Sport bayitsinze rwose, bayikomveka rwose, bayemeje. Bayikomveka? Harimo ikipe usanga bayitsinze, ariko n'ubundi yagiye kugenda. Abantu bamwe barimo nk'ubusesenguzi bwari bwakozwe n'abanyamakuru, bavugaga ko Rayon Sport buriya batayizeye neza ko iri buze kuhacyura amanota 3 ubundi Ibyo ari urwitwazo bose bagikiniyeho. Niko. Yego. Oya, byo ntago wabigira urwitwazo ku ikipe ishaka igikombe. Urumva birimo biragenda bishyira ahantu habi. Ubundi yari iyo itsinda uyu mukino yari kuba ishyizemo ikinyuranyo gifatika nko Twa ingenzo nyayo.com, ntabwo ari amakuru twapfa kuza aha ngaha ngo tuvuge, ntabwo tuzi ngo koko ibintu banditse bafite source. Ni ibintu bikomeye cyane, ntabwo ari ibintu byo kuvuga. Bo harimo tubarangire mugende mubikore ku ingenzo nyayo.com. Iyo operasiyo APR tunayireke, tuzayigarukaho twamaze kubona amakuru nyayo twikuriyemo imbere, kuko ntabwo ari ugupfa kwivugira ibintu nk'ibi ngibi. Bavuze ibintu rwose ukabona ko rwose biteye n'ubwoba. Aha ngaha n'umwe yafungwa urebye nabi. Ni ibintu bikomeye cyane banditse. Rayon Sport bambe APR y'ibyayo Banditse biragoye. ibintu, my friend. Ariko APR buriya ntiwanayirenganya nawe se, niba nta mutoza ifite ubu Umutoza ngubu. iramufite, nta mutoza ifite. Umutoza se uriya wari wungirije? None se umutoza unakomeye ahubwo, buranga uriya nga uriya azi icyo bita kujera vestiaire. Kuyijana, ariko n'ibyo byose yari yungirije uriya ntabwo yari yagira. Uriya Uriya aracyari mu uriya igerageza. Ukurura amakuru neza wumve. Uriya mutoza ahubwo arakomeye, ngo niyo muntu uraje urebe. Uriya ari mu igerageza. Ariko banza urebe ekipe afite, uzi ko ararenze uriya. Banza urebe ekipe afite, uzi ko ngewe umwaka ushize baravuga bajya kuvuga nk'umunyamakuru ngo urabona ngo APR ngo nta hantu izagera, ngo nta kintu izakora, ahubwo ndabona igikombe iracyisubiza. Iracyisubiza, bamaze imikino Siko ingahe? iracyisubiza? Hashize imikino ingahe babona amanota 3? None se reba ibintu Ntiyarahari, bavuze. ntiyarahari. Ikintu ngenderaho, Ntiyarahari. reba, ikintu ngenderaho ni kimwe. Reba uko ibintu bavuze, uriya amakipe uburyo yaguze, urumva banza ngo amakipe uburyo yaguze, ikipe ya APR ishobora kuba yarakoze nk'impinduka z'abakinnyi batatu, ariko amakipe yose abanyamahanga yaraguze. Rayon Sport yararunzemo, ifite ba Paul Were, ifite bande, ariko ukibaza ngo ikipe igenda igahagama ikipe ya Kiyovu Sport yatsinze Rayon Sport ibitego 2-1, ikaza ikaba iri kurushwa amanota agera kuri 3 yonyine n'ikipe ya mbere. Uzi ko ni match imwe ibahuza, ni match imwe ibahuza gusa bikaba birarangiye. Ni match Ubwo yonyine. Naje kubona iyi ekipe ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza tu, iracyisubiza. Oya, nta kiri butware. Murebe neza, murebe neza, kuko amakipe arajenjetse, bro. Nta Ni kiri butware butware, kuko ubu ngubu ntiwapfa kumenya ngo None se- shampiyona irajya he cyangwa ngo Oya, reka tujye izagitwara. tureka, reka tujye tuvuga ibintu uko biri turi Bose kubibona. urabona barajenjetse. Ntabwo Bose bari mu nyine nicyo ndi kukubwira. manegeka. Ntabwo kumva ikibazo ndi kuvuga njyewe. Ni ukuvuga ngo shampiyona ijya gutangira, abantu baravuga bati iyi APR itagura, iyi APR twabonye uyu mwaka. Oya, APR Hanyuma urebye, ni tukabona isanzwe imeze ubundi. amakipe nka Rayon Sport, tukabona amakipe nka Kiyovu Sport uburyo ari kugura. Oya, Ese Rayon APR Sport yo ni izakubitira? Njyewe Rayon umunyamakuru Sport nta Regis kantu tuyisanzura. Regis namwumvi aravuga ati iyi APR nta kintu izakora, umwanya wa hafi izabona ni umwanya wa 10 muri shampiyona. None ndimo ndabona ishobora gutwara iki gikombe, iracyisubiza. Oya, APR niko ariko isanzwe imeze n'ubundi, niguze ntabwo igura abantu benshi cyane nka nta gaciro Nyine nka ariko Rayon. ifata Sibyo? ifata abanyarwanda beza ikabaterekamo. Uyu mwaka ntabyo yakoze. Uzi ko aricyo kibazo barivuga. Buriya Uyu mwaka ntabyo yakoze. Nyine reka twitonde turebe. Urumva? Turebe ahantu biri buze Niyo mpamvu umuntu kwerekeza. Ashobora kuvuga ati aya makipe nakomeza kujenjeka, ikipe iracyisubiza, iracyisubiza da. Oya, kugitwara ubu ngubu ntiwamenya ngo ni hehe kiri bujye. Oya, icyo nkubwira Gutungura ejo bundi na icyo Gasogi nkubwira igihura. Banza urebe ngo ikipe batangiye bavuga ngo izagira iki, izagira icya, ikaba iri Oya, mbese ubu ngubu Ah, niko. Reba bya birarane byose. Yes, rero reka dusome ibitekerezo by'abantu benshi cyane kabisa bagiye batandukanye. Yitwa Niyonzima Theoneste ati mbakurikiye nibereye hano hirya. Ati bavandimwe bakunzi ba Kiyovu Sport, ingunguru iri mu busa niyo yatubujije kumva neza aho igikombe cyagiye. Muze iyo ngunguru tuyipakire umuzigo utuma urusaku rwayo ruhagarara. Yitwa Niyonzima Theoneste. Hanyuma Muneza Clovis ati ndabakunda cyane kabisa, ati nibereye hano mu Kamenge, ati mukomeze mutugezeho ayo makuru neza cyane. Ati nitwa Ndacyayisenga, ati ndabakunda cyane kabisa. Ati nitwa Prince, ati mukomereze aho ngaho basore. Ati nitwa ni ibitekerezo byinshi cyane banditse kabisa, banditse. Ariko buriya kariya kantu kariya kantu ejo bundi perezida wa Rayon Sport yavuze, kariya kantu yavuze ngo abafana ntabwo bakiza ku kibuga cyane. Ubundi imbere barazaga bagateza umurindi, ugasanga n'ikipe yawe nayo igize intoza. Avantage ugasanga iragize Yarabeshye. no mu gutsinda, ariko iragize, ntabwo abafana bakitabira mu ntuza muri stade. Yarabeshye, umufana wa Rayon Sport aba ahari toujours. Oya, ntabwo Ariko warebye bakiza match? nk'uko bisanzwe. Warebye match? Oh, twari turiye tubashinze None se amavi ni ngo neza. Umufana wa Rayon Niko. Sport, dore n'ubu ngubu singaya amafoto, singaya do wabonye? Oya. Ingoma ziri kuvuga. Ndi kuvuga abafana, yego nyine. Do, wabonye? Fan club turayibona. Iyi ni imwe nkweretse. Ariko mbere Iyi ni imwe nkweretse. uzi mbere umufana wa Rayon Sport wabaga wuzuye muri Rayon Sport mbere si ryari? Mbere ryari? Niko. Mbere ryari? Oya, Ngo ubu ngubu ntiyitwaza umufana. Umufana ngo ntabwo Stade akitabira. Nyine ari kuvuga nyine ni urwitwazo. Umufana asigaye akubita stade kuzura, ntago Niko. ejo bundi ashakira ahandi. Ibintu byo kuvuga ngo umufana ntawe rwose, ibyo bintu bya akumbwa na buri umwe wese. Oya, ahubwo abafana ba Rayon Sport niba ku mugani tuyikunda, tugire twitabire. Ndabona Sibyo? Cristiano avuga ngo arajya muri Saudi Arabia. Byakomeye cyane kabisa. Izo ni transfer zindi zigiye kuza n'ubundi mu kwa Niko mbere. Byakomeye. Ni amakipe ari mu myanya ishobora kuba mibi cyane, nk'aho ngubu bavuze ngo shampiyona ihagaze yahita amanuka mu cyiciro cya kabiri. Harimo ikipe ya Etincelle, ikipe ya Espoir na Kombo ni 15 ifite amanota, uko ibintu bimeze muri rusange. Nyuma reka duhite twambuka, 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 twambuka gatoya. Muri shampiyona y'u Rwanda byagenze Twambuka, bite? twambuka, twambuka, hanyuma twinjire neza muri ekipe ya APR Football Club, isa naho itari ikwitwara neza nayo uko bikwiye. Amakuru mfite nuko irimo ishaka uko yagarura umwuka mwiza muri iyi ekipe, kubera ko mu by'ukuri ugiye kureba, Alexander, ntabwo ibintu bimeze neza. Oya, byo ni ukugira bakagera ko uriya mutoza barimo barakoresha ubu ngubu wungirije ni uw'agateganyo uriya. Bagire bashaka undi mutoza wundi uza usimbure Adil, sibyo? Ko naho ubu ngubu uriya uriho n'uw'agateganyo, ntabwo njye namuha garantie. Bagire bamugire bamushakire wenda abafite uwundi wenda umwungirije, ariko ntaba ari we mutoza wenyine ugize. Niba kuri wowe ikibazo kibona ko ari umutoza. Ya, umutoza njye niwe mbona ugize rwose. Nakugira inama yo kuza gushaka amakuru neza muri APR. Amakuru arimo ni uko uriya mutoza nta n'aho azajya noneho, kugira ngo ubyumve neza. Byaba ari ikibazo rero nimba ari ibyo ngibyo. Ikibazo gihari ntabwo kiri ku mutoza. Ukurura amakuru neza, umutoza ngo ameze neza, arakunzwe, ewana byose arabikora. Ahubwo icyo APR ibura ni abakinnyi ngo bamwe na bamwe bagomba kongera muri ekipe, ubundi ibintu bikagenda neza. Ubwo rero reka dutegereze tuze kumenya ikizakorwa muri APR. Adil nabonye amaze kugera muri FIFA, nabyo tuzabikurikirana ku munsi w'ejo. Nahoze mbona ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye bigenda byandika. Reka tugane ku musozo. Alexandre, ngushimire cyane, wakoze cyane muri kino kiganiro. Nawe urakoze cyane rwose kutwakira. Ndashimiye cyane.